Mwiriwe neza nshuti bakunzi mukomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Reka uyu munsi tunyarukire mu gihugu cya Nepal aho hakomeje kuba imyigaragambyo ikomeye cyane. Hamaze kuba imyigaragambyo y'uno munsi wa gatatu aho abantu 19 bamaze kuhasiga ubuzima barashywe n'inzego zishinzwe umutekano. Imyigaragambyo yatangiye ejo bundi kuwa mbere ku itariki 9. Byatangiye gake gake ariko se byaje guterwa n'iki? Mu cyumweru gishize nibwo leta yafashe umwanzuro wo gufunga social media zose, kuko baje gufunga social media zirenga 26. Urubyiruko rero n'abandi bose bakoresha izo mbuga ari nazo zari zibatunze kuko nta kandi kazi bagira, rwaje kurakara. Rumaze kurakara ruhita rupanga imyigaragambyo igitaraganya. Kuwa mbere nibwo izo social media urugero nka WhatsApp, Instagram, TikTok zarafunzwe. Zimaze gufungwa uwo munsi urubyiruko rwahise rwirara mu muhanda. Kuwa mbere ntabwo byari bikaze ariko baje ari benshi batangira kwigaragambya basaba yuko ubuyobozi buriho bwahita buvaho. Ariko leta imaze kubona ukuntu bimeze yabirayemo, irabakubitagura, irabarasa. Bamaze kubona ko ibintu byakaze, umunsi wararangiye. Urangiye none bahita bapanga imyigaragambyo y'akataraboneka. Byaje kugenda gute ku munsi wa kabiri rero? Uru rubyiruko rwose rwitwa Gen Z bo nabo mu mwaka wo guhera muri 1995. Ndababwiye ngo biraye mu muhanda, bagiye batwika inteko ishinga amategeko, bayitwitse. Bagiye batwika inzu zose z'abaminisitiri. Umuntu wese uzi ko ari muri bari abantu bagiye bagatora itegeko ry'uko imbuga nkoranyambaga zifungwa wese byamugizeho ingaruka. Buri muri minisitiri bagiye baravuga ngo ahaba turahazi. Bagiye ku nzu zabo barazitwika, barazisenya. Minisitiri w'intebe akibibona yahise yegura, avuga ko rwose atagishoboye kuyobora. Yahise yegura. Ntabwo ari ibyo gusa, perezida abonye ko bikomeje kumukomerana. Uyu perezida amaze kubona ko ibintu byamukomeranye, yahise atangaza ko izo mbuga zari zafunzwe zongera gukora. Bari bazifunze kuko bavugaga ko ba nyiri izo mbuga bagomba kuza bakiyandikisha mu gihugu cyabo kugira ngo bagire ibyo bumvikanaho. Nimba hari nka video badashaka ko yasakara mu gihugu cyabo ibe yafungwa. Ariko ba nyiri imbuga baricecekeye, ibyo ntago babikozwa. Babonye ko ba nyiri imbuga bataza, bahise bahitamo guhita bafunga izo mbuga. Bakizifunga, urubyiruko narwo kuko rwibera ku mbuga, niho rukorera akazi, ibintu byose niho bisigaye bibera ku mbuga nkoranyambaga.
rwahise rwirara mu muhanda. Perezida rero byamukomeranye ahitamo kongera kuzigarura. Abasirikare nibo batanze itegeko bavuga ko ubu ngubu ari bo bafashe igihugu, bagiye kukigenzura, bagiye kugerageza bakagarura umutekano kandi bakumva n'ibyo abaturage bakeneye. Abantu b'abasaza rwose ni abantu basetsa, barifata bagafunga imbuga nkoranyambaga kandi bo bifitiye akazi barahembwa, ariko urubyiruko nta handi rukora akazi uretse guteka imitwe ku mbuga nkoranyambaga kugira rubashe kubaho. Igihugu bagisenyaguye, ingoro bayitwitse. Nimba mwabonye ku mavidewo y'ukuntu bimeze, inteko ishinga amategeko bagiye barayitwika harimo n'abayobozi. Indege za kajugujugu nizo zaje zikajya zibafatira hejuru, zibacishaho zibajyana. Inshuti yanjye, ese wowe wakifuza ko ibyo bintu byagera mu gihugu cyawe? Mbibutsa gukanda subscribe nimba mutarayikanda, kugira ngo tujye dukomeza kubana mu nkuru zacu tugenda tubagezaho. Reka dukomeze turebe aho birangirira, kuko ntago byoroshye. Njye mwari kumwe ni Birasa Official.